Ira ku nsanganyamatsiko ahanini igaruka ku ruhare rw’amategeko mu kwimakaza ihame ry’uburinganire mu muryango nyarwanda ndetse tunareba n’uburyo nyine bwo kurwanya COVID-19 n’ingaruka z’iyi COVID-19 ariko byose tubisanisha ihame ry’uburinganire n’ubwuzuzanye bw’abagore n’abagabo mu iterambere ry’igihugu. Ese hari wenda muri iyi minsi ntiyaba hari bamwe bavunishije abandi? Ibyo byose turaza kubireba ariko tuza no kureba ahanini n'urugendo tumaze kugenda mu kwimakaza iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo mu iterambere ry'igihugu. Turi kumwe n'abatumirwa bagiye kudufasha gusobanukirwa ibi, ariko nawe ushobora kuba ufite igitekerezo, niyo mpamvu dusangira ijambo. Hari ubutumwa twashyize kuri Twitter ya RBA, mushobora namwe kunyuza kuri iyo Twitter ya RBA ubundi mukaduha ibitekerezo. Dusangira ijambo uyu mugoroba tugiye kubana n'Inteko Ishinga Amategeko binyuze muri FFRP, ihuriro ry'Abanyarwandakazi bari mu Nteko Ishinga Amategeko, hanyuma twumve urugendo tumaze kugenda. Muri studio rero tukaba turi kumwe na Honorable Vice Perezida wa Sena Nyirasafari Esperance, tubahaye ikaze. Murakoze. Yego. Turi kumwe kandi na Maître Kananga Andrew, namwe tubahaye ikaze. Umunyamategeko araza kudusobanurira cyangwa se no kudufasha kumva aya mategeko icyo adufasha, ariko birumvikana ko turi kumwe n'ubundi n'umudepite, nabo badufasha mu gutora amategeko. Gusa nyine turi kumwe nanone mu yindi studio mu rwego rwo gukomeza za ngamba zidufasha kwirinda COVID-19. Turi kumwe na Honorable Depute Muhakwa Valence, namwe tubahaye ikaze. Barashimiye Bibio. Yego. Hanyuma ubwo namwe tubahaye ikaze rero tugiye kubana muri iki kiganiro. Honorable Senator, dutangira twavuga ko ubundi uburinganire bwaje bute mu Rwanda? Bwahozeho cyangwa hari imbogamizi zari zihari? Murakoze cyane Bibio. Ndabanza gushimira RBA yaduhaye uyu mwanya, anashimira FFRP ari ryo huriro ry'Abanyarwandakazi bari mu Nteko Ishinga Amategeko, ryatwohereje kugira ngo tuganire kuri insanganyamatsiko igaragaza uruhare rw'amategeko mu kwimakaza ihame ry'uburinganire mu muryango nyarwanda. Ngarutse gatoya kuri iri huriro, ni ihuriro ryashinzwe mbere y'ayandi yose mu Nteko Ishinga Amategeko, ryashinzwe mu mwaka w'1996. Urumva n'inyuma gato ya jenoside yakorewe Abatutsi rishingwa n'abagore 12 bari mu Nteko Ishinga Amategeko, umutwe w'abadepite, kuko icyo gihe Sena ntiyabagaho. Iri huriro rero rikaba ryaragiye ryifatanya n'izindi nzego zinyuranye zashyizweho kugira ngo iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu ribashe kumvikana, ribashe gushyirwa mu mategeko. Rikaba ari ihuriro dushima cyane kuko n'urugendo naho tugeze uyu munsi ribifitemo uruhare. Warubajije rero ibijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye mu Rwanda uko byari bimeze. Iyo tuvuze iri hame, ubundi akenshi abantu bakunze kumva ko ari umugore uvuzwe. Mu by'ukuri uyu munsi niba tuvuga umugore nuko hari impamvu. Ubundi uburinganire ni ihame rishaka kuvuga ngo abantu barareshya, abagore, abagabo barareshya. Kuba uyu munsi rero tuvuga ibyo tuvuze tukavuga umugore, nuko hari aho umugore yasigaye dushaka kumuzana kugira ngo agere aho agera, ase n'ugira uburenganzira cyangwa se n'ugera ku ntambwe umugabo yagezeho ariho. Mbere rero mu muco wacu ubundi umugore rwose turashima umuco, umugore yarafite agaciro gakomeye, hari n'imigani igenda ibigaragaza, ariko nanone hakaba n'ibindi mu mvugo ugenda usanga ko umugore nubwo yarafite agaciro mu muryango ari umutima w'urugo, ariko nanone ugasanga hari ibindi bavuga bati uruvuze umugore ruvuga umuhoro, ugasanga yahabwaga agaciro ariko hakaba n'ibindi bimusubiza inyuma. Uyu munsi rero turishimira yuko tutataye umuco, umuco twarawukomeje, ariko noneho turavuga ngo umuco ni mwiza mu gihe utafite ibyo ubangamiraho uburenganzira bw'umuntu. Turashaka rero ngo umuco ibyiza biwurimo tugomba kubisigasira, ariko nanone ibibi byari biwurimo bituma abantu batareshya
imbere y'amategeko batagira amahirwe angana tubikureho noneho tubishyire no mu mategeko bityo ari umugore ari umugabo bagira amahirwe angana bagira uburenganzira bumwe ari umuhungu n'umukobwa mu muryango nyarwanda bafatwe kimwe bagira uburenganzira bumwe bagira amahirwe angana cyane ko twibukiranyije hari nk'uburenganzira umukobwa atagiraga mu Rwanda nko kuzungura turabizi neza ko rwose umukobwa ntiyazunguraga yabashije kuzungura nyuma ya genocide yakorewe abatutsi yo muri 1994 aho twagize ubuyobozi bwiza bwumva akamaro ko kushyira kuvana ibisumbanya abanyarwanda kuvanaho ibisumbanya abanyarwanda itegeko rya mbere rivuga ngo umwana w'umukobwa ashobora kuzungura umugore ashobora kuzungura niryo muri 1999 naho mbere hose ibyizungura byagengwaga n'umuco umuco wavugaga ngo umukobwa ntacyo akwiriye gukura ku babyeyi be ibyo rero nibyo aya mategeko yaje gukosora mu mwanya wenda turagenda tuyagarukaho tunishimira ko dufite ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika nyakubahwa Paul Kagame bwumvise ko udashobora gutera imbere hari igice cy'abanyarwanda kiri ku ruhande akaba ariyo mpamvu abagore n'abagabo bagomba kugira amahirwe angana muri iki gihugu cyacu bagomba kugira uburenganzira bungana ntihagire uhezwa ku byiza by'iki gihugu tukaba rero ibyo tubyishimira n'ibyo tumaze kugenda tugeraho bikaba bikomoka mu by'ukuri ku buyobozi bwiza Honorable Muhakwa twumvise abadepite b'abagore bageze kuri 12 batangije FFLP ibyo ari byose ntago rwari urugendo rworoshye ibyo byose ubwo n'abagabo bumva yuko nabo za mbaraga zabo cyangwa cyacyubahiro bumvaga nacyo kidakwiriye guhubangana urakoze bibio nibyo koko ni ihoro ry'abanyarwandakazi ariko buriya igihugu cyose gishaka gutera imbere ntago gishobora kubigeraho gisize abagore inyuma ubu iyo urebye imibare y'abanyarwandakazi bararenga 50%. Ubwo rero mu cyerekezo cy'igihugu cyacu kirangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika iyo ufashe uwo mubare urenga icya kabiri cy'abanyarwanda ukawusiga inyuma ndizera ndashidikanya ko udashobora kugera ku iterambere ibyo bivuze ko rero wa muco honorable yavugaga wagiraga bamwe uheza niyo migani yahoze avuga icyerekezo cyiza nuko twasanze kugendera ku hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ari umugambi mwiza wo kugira ngo igihugu gishaka kugera imbere kubera ko naho twari tuvuye byasabaga imbaraga nyinshi byari ngombwa rero ko n'uruhare rw'abagore mu iterambere ry'igihugu rugaragara kandi ngira ngo ubu murabibona mu nzego nyinshi z'igihugu dufitemo abadamu kandi bigaragara ko bayobora neza si ibyo byonyine rero n'amategeko arabigaragaza honorable yahoze avuga itegeko ry'izungura ariko ubu ngubu dufite amategeko menshi duhereye ku itegeko nshinga rya repubulika y'u Rwanda rivuga ko umugabo n'umugore bangana imbere y'amategeko dufite itegeko ry'ubutaka ubu umugore ashobora gutunga ubutaka buriya hari ikindi kintu gikomeye mbere ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 buriya umugore ntiyashoboraga gukora ubucuruzi atabiherewe uburenganzira n'umugabo icyo kikagaragaza ko umugore ahora ari hasi ariko ubu umugore ashobora gukora business ashobora gukora ubucuruzi nubwo wenda hakiriho inzitizi imbogamizi wenda nazo turi buze kuzivugaho ariko amategeko yarabikemuye ubu ngira ngo igisigaye ni ukuzamura imyumvire hanyuma tukajyana mu rugamba rw'iterambere twakomeje kugaruka ku kintu cyitwa amategeko kubera icyo amategeko kubera ko ubu turimo kureba ku ruhare rw'amategeko mu kwimakaza iri hame ni ihame nk'uko n'ubundi tegeko nshinga ribivuga ariko kubera iki hagomba kujyaho itegeko ibyo byose nk'umunyamategeko mwumva impamvu cyane y'amategeko
urakoze bibyo ibintu byose muri societe bigengwa n'amategeko wenda wavuga ngo kuki uburinganire bwo tuzanamo amategeko kandi ubundi n'ibintu byumvikana na nyakubahwa perezida bivuga yarabivuze ati uburinganire ni uburenganzira nta ndwano bakwiye kubitindaho nibyo ariko nk'uko abambanjiriza babivuze kubera amateka uko yari ameze kubera bya bindi yavuze batari bafite akise ku mutungo batazunguraga byabaye ngombwa ko ajyaho itegeko kugira ngo twumve ko iryo hame niritubahirizwa banabihanirwa ni ukuvuga ngo itegeko ridufasha kugira ngo twumve ko icyo kintu ari ngombwa ridusaba kugikurikiza ridusaba kubyubahiriza ariko ikirenze kuri ibyo ngibyo utabikoze akabihanirwa ingero ni nyinshi ntabwo ingero nk'ubu ngubu ibintu bijyanye n'umutungo tumeze nk'abanyamategeko duhura nabyo cyane iyo kera nk'uko honorable yabivuze iyo umudamu n'umugabo batandukanaga nta tegeko ryari rihari rivuga ngo bagabane 50/50 ariko iri tegeko ryakemuye ibibazo byinshi cyane rikemura ibibazo byinshi cyane ubu ngubu umugore n'umugabo baragabana 50/50 batitaye batitaye kuvuga ngo kanaka niwe wagize uruhare rukomeye cyane mu gushaka umutungo kuko icy'ingenzi ni uko mwavanze umutungo biterwa na regime murimo nubwo kontribusiyo y'umutungo burya w'urugo buri muntu afite uruhare yabigizemo itegeko ridufasha kutwumisha yuko dushobora kutugira uruhare rutandukanye ushobora kwirirwa ukora nkirirwa mu rugo ndera abana ariko ntibitagenda hagati yanjye nawe itegeko ritwemera ko dutandukana ariko umenye ko uwo mutungo nanjye ufite mu ruhare ubu hari debate ikomeye cyane ku bintu bita unpaid care worker aho kumva yuko umuntu yuriye mu rugo ntabwo uzabwira umugabo wawe ngo ngiye gukora nirirwa muri arabiye nkoraho ntukora igihe muzamutandukanye ngo uvuge ngo umutungo urawe kubira bishoboka itegeko rero dufasha kugira ngo duhindure imyumvire tugoragoze ariko n'ibyanga aho bibaye ngombwa duhane urwo rwego rero rukomeye cyane mu mategeko cyane cyane kuri iri hame ry'uburinganire ni ukuvuga ngo icyabiteye ni ayo mateka kugeza iki gihe birafasha cyane umusaruro urafatika icyo kirahita gituma n'ubundi mbaza honorable nyirasafari hari nabonye impamvu nari ndimo ndabwira abantu bakomeza batanga ibitekerezo no kuri izi mbuga nkoranyambaga dukoresha hari abantu bahise bavuga bati ariko kuki iyo tuvuze uburinganire duhita twumva umugore ngo hakaba noneho n'abagore bahita bamera bagaragaza ko ngo ni nka kudeta gushaka kugaragaza natwe turahari ahari wenda se aya mategeko iki kintu yadufasha gute no mu guhindura n'iyo myumvire atari gusa kuvuga ngo itegeko riri hariya rivuga gutya ibinaniranye dore ko amategeko ateganya ko bikemurwa imyumvire yo uruhare rw'amategeko mubona hari aho bikora baze imyumvire reka ngaruke ku mpamvu y'amategeko yari amaze kubivuga neza Kananga Andrews amategeko ni ngombwa muri sosiyete yose buriya amategeko ni ukuvuga ngo ni iyi mirongo twiyemeje kugenderaho buri wese agomba kuyikurikiza n'utabikurikije agira uko abihanirwa aha rero mbere y'uko wenda subiza ikibazo wari ubajije reka nibutse abanyarwanda ko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2003 ryavuguruwe mu 2015 twiyemeje hari amahame remezo twiyemeje nk'igihugu cyacu tugomba kugenderaho muri aya mahame remezo mu ihame remezo biri mu ngingo ya 10 y'itegeko nshinga ihame remezo rya kane rivuga ko twiyemeje kugira leta igendera ku mategeko leta ishingiye kuri demokarasi n'ibitekerezo binyuranye ndetse n'uburinganire hagati y'abanyarwanda bose n'ubw'abagabo n'abagore ako kantu karimo kugira ngo hatagira uvuga ngo umwe asumba undi ubw'abagabo n'abagore bishimangirwa n'uko abagore bagira imyanya byibuze 30% mu myanya ifatirwamo ibyemezo byonyine no muri icyo ngicyo urumvamo umugore umugabo ariko bakongeraho ngo
bishimangirwa n'uko abagore bagira byibuze 30% mu myanya ifatirwamo ibyemezo. Wavuga uti kuki umugore ari we uvugwa muri iyi ngingo? Yego. Hari impamvu. Umuco uko twagiye tubibona, umuco koko turemera uruhare rwawo rwaha umuco wahaga umugore agaciro, ariko ako gaciro twavuga ko kari limite, kagiragaho kari gafite aho kagarukira. Nukuvuga ngo umugore yasaga nkaho umugore agirirwa imbabazi ni impuhwe, byabaga ari nk'impuhwe, byabaga ari ukuguma mu rugo. Ariko noneho yanabigarutseho nyakuba perezida wa Repubulika akunda kubivuga ati si impuhwe, ntabwo ari impuhwe tugirira abagore, ni uburenganzira. Abantu bagomba kubanza kumva ni uburenganzira. Impamvu rero umugore agarukwaho ni iki? Nuko iyo muri sosiyete hari bamwe basigaye inyuma, ugomba kugira ibikorwa ukora. Niba tuvuga umugabari arahanga hari kuri etaje ya kane, gorofa ya kane, umugore aracyari hasi, nukuvuga ngo uzamugerekeraho amatafari menshi cyangwa se umushyirireho urwego kugira ngo azamuke abashe kugera aho uwamusize ageze. Niyo mpamvu rero iyo tuvuze uburinganire uyu munsi mu Rwanda twumva umugore, kubera ko umugore hari byinshi yasigayemo inyuma. Reka tugende turebe mu mashuri. Twigeze kuvuga ku by'imitungo no kuzungura. Ubumva imyaka yose yashize abagabo aribo batunga, umwana w'umuhungu ari we mu mutwe uvuga ngo iwacu ategurirwa kuzatunga. Kuzatunga akabigira ibyo akomora ku babyeyi be. Umugore n'umukobwa urumva hari intambwe yamusize. Niba mu mashuri abagore bize ryari, abakobwa bize ryari, hari ingero dufite aho mu ngo uyu mwana w'umuhungu yatsindaga n'umwana w'umukobwa, igihe urugo rwabaga rufite ubushobozi buke rwahitagamo kohereza umuhungu bakavanga umukobwa, cyangwa se umukobwa yakwiga yarangiza amashuri atandatu bakavuga bati urarangije diplome yanashaka, ndetse bakavuga bati iyo nayo n'indi diplome. Urumva nuvuga ari mu burezi yasigaye inyuma, ari mu myanya ifatirwamo ibyemezo yasigaye inyuma. Tugiye mu mateka tukareba, nahoze ndeba constitution muri 62 na ku inteko yatoye iryo tegeko nshinga ryo 62, ndareba amazina yarimo ugasanga nta mugore n'umwe wari mu badepite. Ni ukuvuga rero ngo uyu munsi turavuga umugore ajye mu nzego zifatirwamo ibyemezo, tukanavuga ngo ntajye munsi ya 30%, kugira ngo tugire aho tumuvana, tugire aho tumugeza. Uyu munsi niba dukangurira abana b'abakobwa kugira ngo bitabire kujya mu masiyansi, kujya mu masiyansi, ni ukubera iki? Turamwibandaho umukobwa kubera ko twakuze, iyi sosiyete twayibayemo twakuze tuzi ngo iza siyanse birakomera n'iby'abahungu n'ibyo umwana w'umukobwa akumva ko atagomba kuyiga, n'umuryango ukabyumva gutyo. Uyu munsi rero nituvuga ngo bana b'abakobwa nimukangukire kujya mu mashuri y'imyuga, nimujye mu masiyanse, ntihazagire uwumva yuko ari ugushaka kurutisha umukobwa umwana w'umuhungu, ahubwo nuko tuzi ko hari ibyamusigaje inyuma, ndetse bininjira no mu mico no mu bwonko. Kugira ngo tubashe kubikuramo tugomba kugira ibyo tugenda dukora, ariko tutibagiwe nyine n'abandi, kuko bose iyo tuvuze ngo abakobwa bakora ibi n'abahungu ntituba tubibagiwe. Niyo mpamvu rero wenda harimo abazitiranya bakavuga ngo uburinganire ngo bwaraje ngo ni abagore, oya ntibumve. Nuko hari uwasigaye inyuma dushaka kuzamura. Ariko kandi ikindi wavuze, niba tubivuze dutyo ntago ari ukuvuga ngo abagore ngo barigaranzuye, barigaranzura kuri ndese. Ni umuco twese dusangiye, nuko twese twabisanze. Nta nubwo wenda wavuga ngo ni ikosa, sinzi ko wavuga ngo ni ikosa ry'umugabo uyu munsi uriho, nuko twabisanze kandi tubyemera dutyo. Ndetse n'igitangaje hari n'abagore baba bacyumva ari uko bimeze, ari uko bigomba kumera. Ariko buhoro buhoro izi nzego nka FFRP, dufite Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, dufite abagabo za association nka za Rwamureke, n'abagabo byibuze banabyumva, dufite n'abagabo babyumva. Ikindi gikomeye, abagabo babyumva cyane nka Perezida wa Repubulika, murabizi neza ko ku rwego rw'isi ari umwe mu baperezida 10 bari champion, mbese biyemeje kuyobora iyi gahunda yo kuvuga ngo umugore n'umugabo bareshye. Tugira amahirwe kuko dufite umuyobozi nk'uwo nguwo ubyumva, ndetse no ku isi yose akaba ari intangarugero
abantu bavuga bati umuyobozi w'u Rwanda yarabishoboye najye ku rwego rw'isi abashe no kubwira nabandi twe rero nk'u Rwanda tugira amahirwe ahubwo dusabe ko twese twakurikiza urugero rwiza rw'umuyobozi wacu uhora bidukangurira natwe twese tubyumve kuko tubifitemo inyungu nk'igihugu tubifitemo inyungu nk'imiryango kuko imiryango iha agaciro umugore n'umugabo iga agaciro umukobwa n'umuhungu nta kabuza itera imbere kandi imiryango iteye imbere n'igihugu gitera imbere gusa nanone ku rundi ruhande twavuga ngo kwigisha ni uguhozaho nk'uko mwarimu bitubwiye muti hari abagore usanga batabyumva bakomeza bumva yuko umugore ari gukomeza ari mu gikari ngire ngo hari n'imvugo ivuga ko ariko zubakwa bati niko zubakwa ibi biratuma n'ubundi mbaza honorable Muhakwa Valence muri ibi bihe turimo turareba muri rusange muri ibi bihe bya covid ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo ryadufasha iki cyane muri ibi bihe turimo nk'uko nyine n'ubundi honorable yaramaze kubitubwira yuko kwigisha n'ubundi ari no guhozaho kuko n'ubundi urugendo narwo ruracyahari tukanabijyanisha n'ushobora kumva muri we yuko niba bafasha ukuboko umukobwa ubwo bivuze ko baje kumuhanganisha n'umuhungu urakoze ngira ngo ikijyanye n'uburinganire twakivuzeho cyane ariko ndagira ngo nk'uko wari ubivuze muri ibihe bya covid ngira ngo twakuyemo amasomo menshi cyane ku kijyanye n'ubwuzuzanye aho imirimo imwe n'imwe mwigeze kubikomozaho iyo bakunze kwita unpaid care works ubu ngubu muri iki gihe umugabo wumva ko yamaze kumva neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye muri iki gihe ntekereza ko akwiye kumva ko ya mirimo ifitanye isano no guteza imbere urugo kugira ngo rutungane rugere ku iterambere ahangaha ndashaka kugaruka ku mirimo abantu bakunze kwita ko ari mirimo y'abagore ko kugaburira umwana kumwoza kumwambika guteka iyo ngiyo ntabwo ari imirimo y'abagore kuko byagaragaye ko n'abagabo bayishobora kandi bakayikora neza ibyo binjyanisha kuvuga ko za nzitizi twita ko hari imirimo yagenewe abagore indi ikagenerwa abagabo y'ubwubatsi twabigarutseho ubu abana b'abakobwa bariga imyuga kandi barakora igihe rero mugeze mu rugo mwarashakanye mugakorera hamwe kuri cya kindi kijyanye no gusaranganya imirimo y'urugo n'aba bana mubyaye yaba umuhungu yaba umukobwa za nzitizi z'umuco zigenda zivaho akazakura yumva ko ashobora gukora imirimo umuco wari warageneye umugore cyangwa se umugore agakora imirimo umuco wari warageneye umugabo ingero rero zaragaragaye aho ubu ngubu navuga ko mwagiye mubibona hari aho wabonaga abagabo barimo gukora imisatsi y'abagore babo mu ngo cyangwa se ugasanga abagore nabo barimo kogosha abagabo icyo ni ikintu cyavanyeho rwa rukuta rwa ruzitiro rero ari ibintu byiza ubwo ndimo kuvuga yenda mu mujyi ariko no mu byaro byaragaragaye umugabo ashobora kujya gushaka ubwatsi bw'amatungo ashobora kujya gushaka inkwi kandi ntago ari igisebo ibyo rero ni inzitizi abantu bagenda bakuraho nibyo amategeko arasobanutse neza ariko nanone n'imyumviro igomba kugenda ihinduka iganisha kuri bwa bwuzuzanye nyabwo twifuza ko abanyarwanda abanyarwandakazi umuhungu n'umukobwa tugira tukagera kuri rya terambere ryuzuye kandi rirambye mbere yuko wenda metre atugaragariza nk'amwe mu mategeko yagiyeho mu by'ukuri wenda akaba yanafasha no mukumva impamvu y'uburinganire n'impamvu y'ubwuzuzanye ubundi ubwuzuzanye n'uburinganire byari bifite izihe nzitizi byanatumye na FFRP yumva ko ikwiriye kuvuka abo babyeyi 12 bakumva ko hari izindi mbaraga zashyirwamo inzitizi zo zari nyinshi cyane kumva umuntu adashobora kugira wenda uburenganzira ku mwana we wenda turebye nk'itegeko rigenga ubwenegihugu yego bakavuga bati niba umugabo w'umunyarwanda abyaranye n'umunyamahanga uwo mwana aragira
nationalité ubwene gihugu bw'u Rwanda ariko umugore yabyarana n'umunyamahanga umwana we ntabashe kugira uburenganzira ku bwene gihugu bw'u Rwanda nk'ibyo wabisobanura gute wenda urwo n'urugero rumwe rw'inzitizi zagaragaraga ikindi niba umugore atarashoboraga kwandikisha umwana we yemerewe gusa kubikora ngo uyu mugabo wadahari bikaba byanditse mu itegeko twari dufite itegeko rigenga abantu n'umuryango ryo mu mwaka w'1988 nubwo ryari ririho ariko ryagendaga rigira utuntu ukabona ko nyine umugore n'umugabo ntibareshya bakavuga ko umwana yandikishwa na se iyo adahari bikaba nyina kibaza kuki umbanza ari nayo mpamvu hari wenda abana benshi batandikishijwe hari igihe wenda umugabo yabaga hari umugore akumva arajya kumwandikisha se avuge ko umugabo yagiye umwana wataye umurongo yari uwa nyina baravugaga muri ndavuga ngo mu gihe ababyeyi batabashije kumvikana ku cyemezo kiri bufatirwe umwana ngo igitekerezo cy'umugabo nicyo gitambuka ukibaza icyo gitekerezo bagipimye gute wenda niba ari cyo se ni ukuvuga ngo rero iki igishimishije ni uko usibye n'amategeko mashya yagiyeho ariko n'andi yose yagaragazaga kutareshyeshya abantu umugore n'umugabo ayo rwose FFRP inteko ishinga amategeko ifatanyije n'izindi nzego ziriho mu gihugu turazifite barabaruye ayo mategeko ndetse hano tunashima n'uruhare rwa sosiyete sivile kuko barafatanyije ayo mategeko arabarurwa araresuzumwa arahindurwa ukumva rero inzitizi zari nyinshi nubwo uyu munsi tuvuga ngo icy'amategeko cyarakemutse ikibazo gikomeye ni imyumvire kuko buriya umuco ni ufite imbaraga zikomeye akaba ariyo mpamvu n'ubu wenda n'ubu ngubu tuvukora ibi biganiro n'ingendo tukora hirya no hino kugira ngo dukomeze twumvishe abanyarwanda aya mahitamo twahisemo nk'igihugu adufitiye akahe kamaro bagomba kumva ko uburinganire n'ubwuzuzanye kubuhitamo ubuhisemo kubahiriza uburenganzira bwa muntu guhitamo uburinganire n'ubwuzuzanye ubuhisemo iterambere ni ukuvuga ngo nta na rimwe ushobora gutera imbere hari igice cy'abanyarwanda wibagiwe wirengagije ni ukuvuga ngo rero wenda ibyo tubivane ku gihugu tunabijyane mu rugo ntago byumvikana ukuntu ababyeyi ushobora guhitamo kuvuga ngo uyu mwana w'umuhungu niwe nzitaho nkorere byose ndeka umwana w'umukobwa ntago rwose ibyo ntabwo uba wishe uburenganzira bw'abana kuko bose barareshya mu muryango ikindi nta nubwo akamaro bari kuzagira bombi ubitayeho bakakugirira mu muryango wibujije ayo mahirwe ni ukuvuga ngo rero gushyiraho amategeko inzitizi zari nyinshi cyane cyane ni ukuvuga ngo kuyashyiraho ni kimwe no kwakurikizwa ni ikindi no kugira ngo abantu bayakurikize nta ngingimira bafite ngira ngo iyo niyo faze tugezeho ariko iyo ari ikomeye buriya amategeko buriya dufite ibihugu byinshi cyane wenda bigifite n'ayo bidafite n'ayo mategeko yanditse bakigendera ku muco turabizi yego twagiye tubona wenda n'amatsinda atandukanye y'abadepite cyangwa se abasenateri bazaga gusura u Rwanda bagaragaza ko ayo mategeko bo barayafite aranditse ariko gushyira mu bikorwa kikaba ikindi metre umuntu yahita yibaza ko aho twifuza kugera nk'abanyarwanda mu rwego rw'amategeko areba ku buringanire n'ubwuzuzanye twamaze kuhagera ku bufatanye na FFRP na n'umuryango w'abibumbye ishami rireberera ihame ry'uburinganire UN Women twakoze ubushakashatsi mu mpera z'umwaka tureba amategeko yacu ngo turebe niba hari agasigisigi kakirimo kabangamiye iri hame twarishimye cyane dusanze twavuga ngo 99% tumeze neza mu mategeko noneho iryo rimwe rero ni irihe nk'urugero twasanze mu mategeko yacu nubwo
tutarasoza ubwo bushakashatsi bahise babihindura inteko ishinga amategeko yahise itora ry'itegeko izo ngingo zimwe na zimwe zikuramo hari ingingo yavugaga ko umwana n'ibintu twari tuzi abanyamategeko tuzi ko umwana utararenze imyaka 7 kugira ngo iyo abashakanye barimo batandukana uwo mwana necessarily ahabwa nyina turashaka uburenganzira umugore n'umugabo twibaza muri za interview twakoze abagabo baratubwira ati no ntagare ibyo kandi koko twagiye tubibona no ku kazi hari abapapa babo mbumba bari wenda kubaca mu ijambo uko imvugo ivuga ngo akabura ntikaboneka n'inyina w'umuntu ariko ubwo ngubwo iyo mvugo ngira ngo nayo tugiye kwisuzuma kuko turavuga wenda akabura ntikaboneke bizaba ababyeyi kuko turimo turaringanira yego dusanga nibyo koko bamwe barabishyize akavuga ati umwana iyo akiri mutoya aba akeneye nyina kandi nanjye ntabwo mbihakana ingero turazifite natwe turi ababyeyi ariko hari bamwe bakakubwira bati hari ababyeyi bamwe gito yego baba mama bashobora gufata abana nabi yego kandi hari ababyeyi nabo babagabo bari responsable ushobora gufata uwo mwana akamwitaho ingero zirahari turazifite kese turazifite ariko ibyo byarahindutse ubu ngubu aho tuvugira tukimara kutwakoranaga na FFLP n'abadepite ibyo bintu twarabivuze ndibuka inama twagize bahita babyumva kubera ko iri tegeko barimo barihindura icyo gitekerezo baragitanga ikindi kera umugore wabaga wafashije umugabo yagombaga gutegereza iminsi 300 kugira ngo ashake ngira ngo ingingo si nyibuka neza ariko niko byari bimeze ibyo nabyo dutangiye kubibona dutangiye kubabwira turabashimira yuko bahise babyumva mbere yuko dusohora n'ubushakashatsi bakabihindura ubu ngubu urumva ko byamuvutsaga uburenganzira umugabo we yemerewe gushaka umugore ntiyemerewe gushaka agomba gutegereza ariko hari kandi twabonyemo nubwo baonorabure bamwe tutabyumva kimwe ariko twe turi abanyamategeko abagabo twabajije ndetse hari n'abamama bashyigikiye ibintu bijyanye n'ikiruhuko cy'umubyeyi natwe turashaka abagabo niko bavuze ubwo ndimo ndavuga abagabo barashaka iminsi ingana bamwe barakubwira ngo ntabwo ari ngombwa kuko abagabo ntibonsa ndetse bamwe bakakubwira muri za debate twagize ngo iminsi nituyiha muzajya mujya mu kabari munywe n'ubundi mwo kwita ku mwana ariko ntabwo ariko bimeze niba dushaka uburinganire ibyo nabyo tubiringanize nzi ko nuraburi sinzi niba ari kutabyumvikanaho ariko ni ibintu tujya tuganira ariko niko bimeze kandi kuko ariko ubumvuze muri kadere y'amategeko n'ubushakashatsi ubwo nanjye wenda ku giti cyanjye mfite uko mbitekereza ariko ibyo ngibyo ako niko kantu twasanze bivuze ngo nicyo gihanga mwari mwasanzemo nanone 99% yacyo ku ijana nayo imaze gukemuka oya ako ngako ubwo niko kagize 99% n'ibice 9 wenda ku ijana ako kikiruhuko abagabo barifuza ko nabo bagira ikiruhuko kingana n'icy'ababyeyi cy'ibyumweru by'umweru harya yego so nako twabonye ariko ikintu twabonye gikomeye cyane ngo nabo yakivuzeho imyumvire ni ikintu gikomeye cyane abantu baracyumva yuko nk'uko yavugaga ko iri hame riri ya mfaveri y'umugore hari n'abagore babyumva gutyo babifasha nabi ngira ngo ugasanga bitwaye ko uko ihame leta biteganya rero amategeko arahari ni meza turashima u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere ku isi bifite amategeko icyo twita legal framework nziza ku bijyanye n'uburinganire for sure ibyo twarabibonye raporo tuzayisohora vuba aha ngaha yego ariko nk'abanyamategeko nk'abanyamategeko ça veut dire twagira ibibazo nanone bijyanye n'ibishingiye ku buringanire ibibazo by'umuryango haracyari ikibazo cy'imyumvire haracyari ikibazo cya implement cyo gushyira mu bikorwa amategeko iyi niyo ntambwe ngira ngo turimo tuganireho na FFLP zangendo bajye bakora no kwigisha n'uguhoza nk'uko wari ubivuze aho ngaho niho urugamba ubu ngubu wa mugani w'abanyarwanda aho niho rushingiye ntabwo ikibazo ari amategeko mu by'ukuri amategeko yacu ameze neza n'utwo ngutwo twavuze turibaza yuko icyo dushima ni uko ibyo tugaragaje dufatanyije nabo bahita babikosora turacyari mu kiganiro rero dusangira ijambo aho turimo kureba ku ruhare rw'amategeko mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo mu muryango nyarwanda ariko tunareba n'uburyo bwo kurwanya covid 19
n'ingaruka zayo nk'uko abatumirwa bacu babitugaragarije muri ibi bihe niho hakenewe cyane bwa bufatanye bw'umugore n'umugabo ndetse no kureba ingaruka za COVID. Ingaruka za COVID si ukuvuga gusuwa urwaye akajya mu bitaro, ahubwo hari n'ubukungu nabwo bwatsikiye. Ese bwazahuka bute umugore n'umugabo bafatanyije? Ese umuryango wakongera gute gutera imbere umugore n'umugabo bafatanyije? Turi kumwe rero na Honorable Senateur, Vice Perezida wa Sena, Nyirasafari Esperance, tukaba turi kumwe n'umunyamategeko Maître Kananga Andrew, tukaba tunari kumwe na Depute Muhakwa Valence. N'ubundi tukiri kumwe muri iki kiganiro, twari turimo kureba ibi byakozwe ndetse tukareba na iriya 99 ku rwego rw'amategeko, kandi amategeko ashyirwaho n'Inteko Ishinga Amategeko. Ariko nka FFRP itangira hari nk'icyerekezo yumvaga, byari byose birumvikana ni ukubona ko umugore n'umugabo baringaniye, ariko urugendo rubageza hariya hari nk'ibyo baba bumva, wenda hari ibyo muba mwumva muri FFRP kavuga muti iki ni tukigeraho ibyo ari byose tuzaba dutsinze. Ni nka yahe mategeko uyu munsi umuntu yavuga ngo akwiriye kwishimirwa kuko byibuze afite icyo arimo kugenda ahindura no mu myumvire y'umunyarwanda? Urakoze Bibio, reka mpere kuryo metre yarasorejeho mukanya. Ngira ngo mu minsi itambutse ni iriya tegeko ryo mu mwaka w'2016 rigenga abantu n'umuryango. Iyo nzitizi yavuyemo mu minsi ishize, ngira ngo ni iteko ryatowe muri uyu mwaka mu ntangiriro z'umwaka w'2020 riha uburenganzira umugore upfushije umugabo kuba nawe yashaka. Iyo yari inzitizi igaragaza ubusumbane buri hagati y'umugore n'umugabo. Umugabo agashaka nta minsi iriho, ariko umugore akarindira iminsi 300 kubera ko abantu batekerezaga ko nyakwigendera ashobora kuba yamusigiye inda. Ariko ubu aho igihugu cyacu kigeze, biragaragara ko hari ibipimo bifatwa bishobora kugaragaza ko umwana ari uwa runaka. Icyo ngicyo rero ni cyo kwishimira. FFP yabigizemo uruhare rukomeye, itegeko riratorwa, noneho na wa mudamu ahabwa bwa burenganzira bwe. Nagaruka nanone ku itegeko rijyanye n'ubutaka. Ubutaka, itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda. Ubutaka hari imigani kera bajyaga baca ariko itagikwiye kujyana n'igihe, aho bavugaga ko ibintu byose mu rugo ari iby'umugabo. Ariko ubu ngubu ngira ngo ahubwo ubutaka bwinshi mu Rwanda bwanditse ku bagore kandi burimo burabyazwa umusaruro. Iryo teko rero rigenga ubutaka mu Rwanda naryo riha uburenganzira umugore, ni ryo kwishimirwa. FFRP yabigizemo uruhare rukomeye. Hakaza n'itegeko riha uburenganzira bw'umwana, umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu. Yego. Buriya hari amazina ameze nk'amagenurano, ariko ngira ngo ubu ngubu nta nubwo byemewe kwita umwana izina ry'igenurano. Mu gihe cya kera hari uwabyaraga umukobwa akumva ko yagize ibibazo mu mico, byarabaye ukumva ngo se ngo wabyaye iki ngo urabyaye umukobwa. Ariko ubu ngubu itegeko rirengera umwana, rirengera umwana w'umukobwa n'umwana w'umuhungu kimwe, rikabaha uburenganzira kimwe. Noneho hari ni n'uburenganzira ku kwiga. Honorable Senateri yigeze kuvuga. Wenda mukiraho kuri iryo ryo kwita izina. Ahari wenda umubyeyi ntashobora kumva ko avukijwe uburenganzira bwo kwita umwana. Oya. Ntabwo izina munavugaga ari ukuvuga ngo umugabo niwe wita izina cyangwa umugore niwe wita izina. Ndabivugira impamvu ibyo aribyo byose wamugani hariho nk'abantu bagenda bahinduza amazina yabo. Nuko wasangaga hari nk'umubyeyi witaga umwana bitewe n'ibihe barimo. Yego. Niba afitanye ibibazo n'umugore cyangwa ibibazo n'umuryango akamwita bene iryo zina. Nicyo ndimo ndavugira. Wenda uyu mubyeyi kuri ubu ngubu ushobora kuba atakwita umwana izina rijyanye na COVID. Ntahari wenda ntashobora gutekereza ati uburenganzira bwanjye ndabuvukijwe, nari kuzajya nibuka koko yavutse mu gihe cya COVID. Ushobora kumva ko uvukijwe uburenganzira ariko uvukije umwana uburenganzira mu gihe kizaza. Niba umwana umwise iryo zina ry'irigenura, uyu munsi ni bwa burenganzira bwawe. Ariko umwana tekereza uwo mutwaro umushyizeho kugeza ashaje. Ubwo uvuze COVID, ubu wise umwana COVID uyu munsi mu myaka 50-60, wumva
iryo zina rizaba rimuha umutuzo n'umutekano nicyo nashaka kuvuga nshimira rero n'ubuyobozi ko iyo amazina nkayo iyo bagiye kuyandikisha ntabwo umwanditsi w'irangamimerere yaryakira abagira inama yo kongera mu kicara mugashaka irindi zina ariko ritabangamiye uburenganzira bw'umwana nk'uko mwa mubisobanuye ni byiza cyane biranumvikana ariko umuturage hayo makuru arayamenya ku buryo ataza kumenya ko abujijwe uburenganzira bwe ahubwo akumva ko nahazaza h'umwana arimo arategura ubwo ndimo ndashaka kubihuza na ziriya ngendo musanzwe mukora mugirane n'ibyo biganiro n'abaturage ku buryo yumva impamvu yo kutita umwana bitewe n'ibihe harimo uyu munsi urakoze uvuze neza koko ni buriya n'ingendo dukora tuganiriza abaturage n'uruhare rw'amategeko kubasobanurira ko hari ihame rivuga ko itegeko ryasohotse rigatangazwa mu igazeti ya leta abanyarwanda bose cyangwa abo rireba bakwiye kurimenya ariko twasanze bidahagije niyo mpamvu dukora n'izo ngendo si twe twenyine dufatanya na sosiyete sivile nk'uko metre yabivuze hakabaho ubukangurambaga bw'amategeko hagakorwa inyandiko zihinnye z'amategeko zigaragaza uburenganzira bw'abantu bitewe na objective y'urugendo rwateguwe uwo munsi birakorwa rero ariko ni urugendo tuzakomeza guharanira ko abanyarwanda bose bamenya amategeko kandi bakanayubahiriza murakoze cyane hari ikintu maître yigeze kuvuga avuga ati amategeko arahari arasobanutse ariko nanone ikibazo ko hari ariko yatsindagiye ati ariko ishyirwa mu bikorwa kandi mu nshingano z'inteko ishinga amategeko usibye gutora no gushyiraho amategeko harimo nanone no gukurikirana ko anubahirizwa n'ubundi bwo ndagaruka no kuri ziriya ngendo musanzwe mukora yaba umutwe w'abadepite cyangwa se sena muramanuka iyo mugiye ko yagaragaje ikibazo mu iyubahiriza ry'ariya mategeko ahanini abaturage bagaragariza ko imbogamizi bayabonamo ni izihe cyangwa se impamvu bashobora gukora ibinyuranyije n'aya mategeko kandi ari itegeko mu by'ukuri nk'uko mwakomeje kubikomozaho uburinganire ntago ari impuhu ugiriye umuntu ahubwo ni uburenganzira bwanjye n'ubwa mugenzi wanjye nibyo turacyabona inzitizi mu ishyirwa mu bikorwa ry'aya mategeko nigeze kuvuga ngo buriya umuco urakomera hari ariko nanone tukanibaza ngo ko ibindi byose impinduka ziza abantu bakazakira bakazemera wibaza impamvu ikijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'abagore n'abagabo mu iterambere ry'igihugu usanga harimo nyine cyo kintu cyo kuresista ni ukuvuga ngo hari abantu badashaka kubyemera nk'uko ugeze kubivuga hari abumva yuko bavogerewe mu binjiriwe kandi nyamara ntago ariko bimeze ahubwo njye mbona bakwiriye kubyemera kuko bibafitiye inyungu iyo umugore yizeye iyo umugore akora yinjiriza urugo mwese mukabigiraho mukabyungukiramo wigeze no kuvuga n'abagore babyumvise nabi abo rwose ngira ngo wenda babyumvise nabi kuko siko bimeze ntabwo uburinganire bugamije guhangana mu rugo ntabwo bugamije intambara ariko nanone n'abagabo ntibemere izo mpinduka kuko iyo urebye ari nayo mpamvu ushaka gusaba rwose abagabo babyemera babyumva turabafite n'aba ngaba turi kumwe aha ngaha babyemera gutyo turabafite nibafashe sosiyete nyarwanda kuko abagabo ntekereza yuko bafite uruhare runini mu gutuma iri hame ryumvikana kuko uzasanga kenshi aho nk'umugabo yari agifite ya myumvire ni njye mu rugo ni ndakora ibyo nshatse iyo hari abandi bamwegereye bakamusobanurira abyumva kurushaho dufite aba twagiye duhura
nabo bantu ngira ngo nana rigo aid wenda barabikora ariko na za rwamureke barabikora bafite amatsinda abantu bagenda bafasha imyumvire nabandi na hari n'izindi organizations zibikora ugasanga abagabo iyo babyumva muri community rwose birihuta ahubwo aha ndasaba rwose ko abantu baba bahifoshi nabahari batinyuke babivuge babikangurira abandi ndetse nabo bagore baba bitwara nabi uretse ko abo nabo rwose ngira ngo nabo kwibandaho kugira ngo be kumva nabi uburinganire nkumva rero ahangaha ubwo turi no muri periode yo kurwanya COVID ni umwanya mwiza wo kongera abantu no kubiganiraho bakareba kuko uburinganire bugamije ubwumvikane n'ubwuzuzanye no kujya inama mu rugo bongere bicare bavuge batari ko wenda ho nitwaye uku ndeka mbireke niba nagiraga yo nsesagura niba na ntumvagwa mugenzi wanjye ngo numve ko ngira inama bicare barebe uko bitwaraga byatumye wenda banabangamirwa cyane muri COVID babyicareho bisuzume biba umwanya wo kongera gutekereza kuri iki kintu barebe uko bafata abana niba tubarera kimwe muri iyo mirimo bavugaga ngo yahariwe abagore hari naho usanga tuyiha abana b'abakobwa ugasanga umwana w'umukobwa niwe uvunitse mu rugo we na nyina umugabo n'abana b'abahungu baraho ubwo rero natwe ababyeyi twongere muri iyi periode ya COVID twongere turebe tutari ko abana uko turimo tubarera nuko natwe twarezwe cyangwa barere muri gahunda y'uburinganire n'ubwuzuzanye yo kumva ko nta murimo wagenewe umukobwa cyangwa umuhungu usibye biriya biri nature inyine imana hari ibyo utahindura ariko nko gukoropa rwose hari abagabo tunashima babikoze batetse ntacyo byabatwaye bafatanye be kuvunishanya kuko no mu nzitizi dufite naho usanga umugore afite role nk'eshatu akita ku rugo kumenya abana amasuku ibyo mu rugo niki wenda afite n'akazi akora nyine kamuhemba hari akazi ko mu rugo kandi bise ngo unpaid care work hakaba nako kazi ahemberwa hakaba noneho no kugira uruhare muri aho atuye ibyo byose yabifatanyije aravunika cyane ni ukuvuga ngo rwose abantu boroherane boroherezanye nibwo bazanihuta kurushaho kuko umwe navunika cyane undi ari aho atavunika cyane ni ukuri ntago bazatera imbere nkumva rero nicyo nacyo abantu muri iyi periode tugerageze tubiganireho abantu boroherane baganire barebe uko barera abana barebe ejo hazaza bafatanyije babirebe mu nyungu z'urugo numva aricyo wenda nasaba yego aha ndabona amasaha ibyo aribyo byose atari mu ruhande rwacu cyane ariko hari ikintu gikomeza kugenda kivugwa cyo kureba wenda ababyumvise nabi ariko hakaba na wa wundi nawe udashaka kunyeganyega bitewe nyine na comfort zone wa mugani nk'uko yari amaze kubitubwira ugasanga kumva gukubura ukumva byanditse mu mutima ahantu yuko ari umurimo w'abagore n'abakobwa mu rwego rw'amategeko byadufasha bite cyangwa se bidufasha bite hanyuma ubu turanabijyanisha nanone no kureba umugore ushobora gufatwa nk'aho wenda yahise abyumva nabi ni na wa mugore ushobora kwibutsa umugabo bashakanye ati ariko amategeko hari aho andengera umugabo agahita abona yuko wenda asa naho asa n'urimo kumwinjirira uyu mugore akwiriye kwitwara ate amategeko abisobanura neza ate urakoze mbibyo ngira ngo ikibazo gihari ni uko wenda itegeko ntirihana imyumvire kereka iyo imyumvire yimanifeste mu bikorwa kubita ukarwana ngo hahohotera undi muntu rero ndibaza ko niba wenda ibyo avuze nibyo twakoze imirimo myinshi mu kino gihe turi mu rugo nubwo wenda ari ibihe bitari byiza ariko by'umwihariko byatumye twegera imiryango nkanjye ndakora nkataha mu gicuku nirirwaga mu rugo hari ibintu byinshi hari imirimo yo mu rugo mwaba mwarakoze narakoze n'ubu rwose cyane imyumvire rero nibyo turimo dufatanyemo na FFRP n'abandi kugira ngo duhinde imyumvire y'abantu
Birababaje kuba tugifite abantu yaba ari abamama cyangwa abagabo bumva yuko akazi runaka kagenewe umuntu runaka. Iyo myumvire n'imyumvire mibi niyo tukwiriye kurwanya. Turacyanabibona, hari n'abaza batugana akaza akakubwira turabona uyu mugore wenda baje ngo tubumvikanishe, turabona uyu muntu yaransuzugwe, nageze mu rugo nsanga ntiyatetse, naraburaye kabiri gatatu, tukamubaza tuti waraburaye kuki se utatetse, icyo ni cyo umuntu mumva ko waburaye wageze mu rugo asanga ntiyagutekeye. Ibintu nk'ibyo ngibyo rero biracyahari, ikizadufasha ni uguhindura imyumvire. Amategeko mu guhindura imyumvire icyadufasha tuzabijyanira hamwe tujye tujya kwigisha nk'uko honorable yabivuze, ariko tunababwire tuti dore icyo amategeko ateganya urenze kuri ibi ngibi. Ariko kugeza ubu ngubu ikintu twabonye mu bushakashatsi, dushyire imbere mu kumvisha abantu ko ibintu ari ibintu bishoboka nk'uko honorable yabivuze, bifite inyungu twese. Uzabirengaho agapoza desacte zinyuranyije n'amategeko ahana, ubu ngubu rwose n'ubu ngubu barahanwa. Rero ikindi wenda twavuze ni imyumvire. Imyumvire ubwo turavuga abantu ku giti cyabo, ariko amategeko ahari n'ingamba zihari na politiki zihari, rimwe na rimwe ntitukavuge ngo tubiherereze ku baturage gusa. Nk'uko wahoze bivuga, inteko ishinga amategeko muri zo desante bakora n'abandi bamanuke abayobozi b'inzego zitandukanye badufashe kugira ngo babe abahindura, twese tuba abahindura imyumvire, kuko ntabwo tuzicara ngo dutegereze umuturage ko yumva ubwiza n'akamaro n'inyungu ziri mu ihame ry'uburinganire. Bakeneye nk'uko bamwe ni abantu bamwe batize bafite imyumvire ikimeze nka kwa kundi. Ndabona rero uruhare ari urwacu, ababimenye ifoshi, abize basobanukiwe, ariko cyane cyane abayobozi n'abantu begereye abaturage. Yego, twakomeje kuvuga yuko ubu buringanire n'ubwuzuzanye ari urugendo muri rusange. Umuntu akaba yanibaza ibyo ari byose, hari urugendo tumaze kugenda, hari aho turi uyu munsi, ese niho twifuza kugana honorable, niho twifuza kuguma aho ngaho, cyangwa hari izindi ngamba wenda zaba ziriho zadufasha kuvanaho izi nzitizi twumvise ahanini zishingiye ku myumvire, kuko uruhande rw'amategeko ikigero cya 99% ibyo ari byose si kibi, ni ikigero cyiza cyane. Nihe twifuza kugana, ingamba zaba zihari kugira ngo dukureho ziriya nzitizi ni izihe? Urakoze Bibio. Nibyo, hari intambwe ishimishije yatewe, ariko hari n'izindi zishimishije tugomba gutera. Iyo 99% ntabwo ari tugomba kugumaho, yewe n'iryo rimwe niturikuraho ntabwo tuziruhutsa ngo tuvuge ngo tugeze aho tugomba kugera. Uburinganire n'ubwuzuzanye ni urugendo. Warukomoje rero ku ngamba zo gukuraho inzitizi. Ingamba buriya ikomeye cyane ni ukubanza kumvisha abagabo, abahungu, ko urugendo rw'uburinganire n'ubwuzuzanye rutureba, kuko ntabwo bashiki bacu aribo barugendamo bonyine ngo twumve ko bihagije. Nagira ngo rero nanjye nkampamagarire abagabo, abahungu, ko urwo rugendo dukwiriye kurujyanamo na bashiki bacu, kandi ko biri mu nyungu zacu, biri mu nyungu z'abagabo, kubera ko rya terambere twifuza kugeraho iyo urigiyemo wenyine ugasiga umugore inyuma, hari aho ugera ugasubira inyuma ukajya kumuzana. Iyo rero usubiye inyuma ukajya kumuzana uba uhagaze, ya ntera rero ikabira dindiye. Ubwo rero ni uguhamagarira abagabo kumva ko urugendo rw'ubwuzuzanye rutureba, ya myumvire twahoze tuvuga tugarukaho yo kumva ko abagore baje kwigaranzura abagabo, ntabwo ari byo, ahubwo twaje gufatanya mu iterambere. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukumva ko wa muco twahoze tuvuga, kuvuga ko ibintu, hari aho bavuga ngo ibintu iyo bikozwe nabi ngo ngo ni iby'abagore, kandi dufite ingero nyinshi z'abagore bakoze ibintu bikomeye. Ahangaha mujya munyuzaho ikiganiro cyitwa Tinyuka Urashoboye, kiriya ni ikiganiro kigaragaza ko abagore bashoboye byinshi, ndetse n'ubushakashatsi bugaragaza ko abagore bashoboye byinshi kurusha abagabo. Ubu rero umuco ni ukureba uburyo
umuco utsikamira abagore tuwushyira ku ruhande ahubwo tukagendera mu muco mwiza wawo nduvuga ko kurusha umugore kurusha urugo byaragaragaye ubwo rero uwo muco nawo izo nziti zishingiye ku muco nazo tukazikuraho hanyuma tugafatanya mu iterambere ry'igihugu n'abashiki bacu urakoze cyane ngire ngo dusoza honorable mwatubwira ubwo turimo gusoza ndabona amasaha asa n'ayatugendanye yarakomoje ku kintu hanini gikunze no kuvugwa cyane iyo bavuze wenda ngo ni inama ya agenda abanabazi ngo ni yateguwe n'abagore yarakomoje bavuga ati tureke kuvunisha abashiki bacu uburinganire ubwuzuzanye amahirwe angana ibi bintu umugabo n'umugore babigendanamo bate ku buryo icyitegeko nshinga ritubwira yuko umuntu abantu bose bangana imbere y'amategeko kibashe kubahirizwa no kumvikana neza murakoze tura nubwo inzitizi zigaragara ariko turishimira yuko aho Rwanda rugeze nuko habaye ubufatanye hagati y'abagabo n'abagore turishimira yuko koko amategeko yagiyeho turishimira yuko ubuyobozi bwacu bwabyumvise kare bugafata iya mbere mu gutuma ibi bishoboka none aho tugeze uyu munsi nkuko honorable mwako yarabivuze dufite abagore benshi bagiye mu mirimo batari basanzwe bajyamo kandi babishoboye aha rero icyo twifuza nuko ubu bufatanye buriho ariko buri ku ntambwe twifuza ko yarushaho kugana imbere tukaba twifuza yuko abagore n'abagabo bose bakumva ibyiza ubwo tuzagira n'uruhare gukomeza kubibasobanura ntituzarambirwa nkuko twabivuze abayobozi umuyobozi ahari hose umuturage ahari hose ashishikarire kubyumva ye kugira ya resistance ngo yumve gusa ko bitamureba niyumve anarebe ibyiza by'iri hame rero nkaba mvuga ngo turifuza ko ni ubufatanye hagati y'abagore n'abagabo rwose tubyumve mu bwumvikane mu bwubahane mu bworoherane kandi natwe nk'ubuyobozi tuzakomeza aho bitumvikana tuzakomeza ntituzacika intege kugeza igihe tuzavuga ngo byarumvika birikora tukazageza n'igihe tutazaba tukibivuga ari ibintu mu by'ukuri byikoze nkumva rero ari cyo nasorezaho nkomeza kuvuga ngo abagore bakomeze inzira abakobwa bakomeze bumve ko bashoboye kimwe n'abahungu dukomeze duharanire guteza igihugu cyacu imbere murakoze cyane turabashimiye turashimira cyane honorable vice president wa sena nyirasafari esperance turabashimiye cyane turashimira kandi nanone maître kananga andrew nawe wadufashije kumva amategeko ndetse n'icyo abanyamategeko bavuga ku ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye turabashimiye cyane dushimira cyane depite muhakwa valence nawe wadufashije kumva n'uruhare rw'umugabo mu kumva iyi mpamvu cyangwa se mu kubahiriza ihame ry'uburinganire namwe turabashimiye cyane murakoze bibio kumvise yuko rero uburinganire n'ubwuzuzanye atari imbabazi cyangwa se impuhwe zigirirwa umugore ahubwo ni icyerekezo cy'igihugu nk'uko abatumirwa bacu babidusobanuriye abagore ni umubare munini uwo mubare uramutse wirengagijwe hari iterambere ritabasha kugerwaho hanyuma ikindi wowe utekereza yuko wenda kuba umugore yatera imbere byaba bivuze yuko wowe waba utsikamiye ibyo ntabwo ari byo kubera yuko uko akora arinjiza ubukungu bugatera imbere n'umuryango ugatera imbere igihugu kigatera imbere dukomeze gufatanya dufashanye dufatane urunana twese twumve yuko ni inshingano zacu kubaha uburenganzira bwa muntu ubwo umugore ni umuntu umugabo ni umuntu igihugu cyacu gikomeze gitera imbere turabashimiye mwe twakomeje kubana abo twabanye kuri radio rwanda abo twabanye kuri televiziyo rwanda ndetse n'abadukurikiye live kuri youtube mwese turabashimiye mwari kumwe nanjye ingabire ejidi bibiyo